Ah, ubwo yazaza ryari? Nombesha. Apu, kambe niyicariye hano mutegereze. Sundi katinzera. Arimo araza abantu bigirisha ubugoryi nk'ubu umuntu yaba yizanye ubundi nk'ubu ntabwo yari yazi. Biri ibyo kuzana intuza gusa guteza umuntu ikibazo. Action. Hodari. Yes man, bro. Cyavayo hano man. Agasongo wagize no kwinjira no kujya wicara ku sima, ko nari nzi ko wanyu ari mu cyaro. Cyangwa se twese tuzaba turi abakene. Reka nicare niba, ariko ntabwo nsiga umuriro, ntabwo nsiga umuriro. Nese utangiye no kuntuka basi. Oya, sinagututse, vuga koko nkubwize ukuri ibintu bya byonzi. Wese niba wigize ukuri, nese ni ngombwa unuke nimba. Ah, ari ubwo se ko umuntu akubwiye ati ngo uri imbwa, hari abakubeshya? Nimbwa se gute? Ubonamo kase ngendesha amaguru se ni wini ariko sha mwana, ibyo bintu mani gushaka wabigabanya. Ah, cicika hasi cyose, we ndabizi ko ufite umurizo sari ikindi. Nganyumvira none. Nombesha. N'ibyisera no kurwana. Oya, byo kurwana ntabwo birimo, ahubwo mbwira icyo nyakuriye mugire amabwa yawe numve. Gusa ndakwakuye, ahubwo nanjye ngiye kuguha umupango. Gusa ubundi umupango w'umuntu yaguha pepe umwe umuntu aragwa n'umupango, ubundi uwe wajya no mu mipango size uri n'umuginga, ahubwo ntabyo bisa. Wari uzi ko namaze kugera mu bwenge? Nubwo wakura. Nuko so wowe wakuze mu iki? Wakoze ku bwa bundi nyine bwo wumva, ariko nyine nta ubwanjye ntabwo ufite. Rero none umenya ko akabana basura bahenya uwo mutwe gwahuzemo ibivuzo n'ubushera, nta kindi. Birimo no gutukana. Ahubwo none rero nakuta n'urushyi. Gukubita nsa nabyo birimo, ahubwo wareba mukanya azize ubusa. Si kutangiye kuzamo n'ibyo kwica, nibyo n'ibiki kandi? Nonese ubwo basi nkubaze. Umva, oya, uciye mu ijambo zana, mbwira ikintu cy'inyakuriye ubundi amabwi yavemo. Ne ahubwo se hari plan nari ngufitiye. Si ubundi nayikugirira wowe n'umuntu ntamva nyine, reka tuganire. Waransuzugura. Plan nari ngufitiye ni plan imwe. Ngaho ipuraninge twumve. Ubwo se wari wasonza mwa? Kandebe nashonje kandi nabyo nzasuza nasonze mu bitaro kimwe kigiye kuza. Nese nkubaze. Nombesha. Kanumve, ndi kumva hari kuzamo gake, ariko nyuma y'iminota 5 iraba yaje. Ahubwo hari umutipe yambwiye ngo ati tuze kugira. Eh, wari ubizi njye naturutse muri murandasi. Murandasi usobanura ati hari manya wasigaye wuzuye uruzungu. Nese wa ninjye nawe ndarwize mbere. Reka nkubwire, murandasi bisobanura iki? Tubireke, reka tujye kuri plan yatuzanye. Reka nkubwire ngo usobanure igihe tujya kujya muri iyo plan wamaze kumvamo akagambo k'uruzungu ko waguma kugonga Nta kugiramo ruzungu gakeya. rwanshaka. Umva. Sobanurire. Urumva ikigambo murandasi harimo amagambo abiri. Nta plan ushaka ntabwo Ah, urashaka. ndayishaka, reka manze ngusobanurire. Rero ceceka. Nceceke si biki kandi ujya gusobanurira? Reka manze mvuge nawe uvuge. Njyewe hari umugire mwiza cyane wa wundi yikozo, ahubwo turebye neza twanayamuryaho. Yari yambwiye ati tujye kugenda dukine, hari ugukina comedy mwana biri. Uyu mwana wa mwana wa mwana, reka manze ngusobanurire. Wazi ko njye ntwika, njye naturutse ubundi muri murandasi. Murandasi harimo amagambo abiri, under na sea. Under ni hasi, sea ni inyanja. Ukumva rero naturutse hasi y'inyanja. Ba data papa we wenyine uko umureba yaturutse upper land. Up ni hejuru, land ni itaka. Aho ngaho se? Njye ndatwika. Kuzana iby'amakabyo. Ah, Reka ah, oya. gukabya, reka gukabya, ndakuzi hariya ku cyaro wa mbwa we. Ahubwo reka sha. tubijyemo. None twajya kwishyura ntabwo tujyayo? Sha, iyo deal kujya gukina gushaka kujya gushaka akazi ndumva ari nziza, ariko reka banze nkwereke. Ndumva idacamo, reka nde. Ah, niyo iriho. Numva itangiye ati ngo tu tu. Ya, reka amakabyo. Reka tujye. Allô papa. Sha, urabizi sinakubeshya, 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 hari deal tugiye gucamo kandi sinzi ko tutari butahe amahoro. Nganyumvira. Ese kutangiye kukuncamushamo kandi urabona kuri telefone? Ngoga. Witonda, mwana. Ibintu by'uzanye mwana n'iby'ubugome. Iyo deal twenda gucamo kabisa, sinzi ni muri butubere amahoro, ahubwo mwe mutarisha amafu. Well, I'll see you Saturday. I better. Cyana cy'inama, urabona ukuntu tumije nkikupa. Nganyumvira. Niho ntungaho basongera mu telefone. Nanga n'inamba uri gutera nayuzi. Ceceka muze wa mujinga we, urabona ndi gukora 5000. Terera rero, terera. Tera naba nkuriye. Ubundi nkamwe sinzi ukuntu bameze n'ururimi wagira n'umwijima bw'iboto. Terera. Kugira Terera. murezi. Sekono bitacamo zibitera, ndumva yenda gucyama, ubwo hariya hari nawe asanga ari kumva hari kuko byenda kumwakura. Saramwereke wangana simuzi. Kanywa ngwiki. Terera. Njye wangana arize shaka Terera. Ewe. Iri kwanga gucama cyangwa se ni toka simagarara. Allo? Allo? Yes, allo, ndakumva. Yanyuzemo se? Papa, hari akago duhuye nako. Akaye kabazo se muhungu wa? Ewe! Mana yanjye we papa, urabizi hari akantu tugiyemo kabisa kagakope, sinzi nimba turi butaha amahoro. Sobanura akabazo ufite kuko twababyariye kubarira kugira ngo mukure neza. Mana yanjye we sinakubeshya kabisa, ibintu bimaze kudusohorera sinzi pe. Ahubwo mwe mutegura amafaranga y'isanduku, nyuma y'iminota 5 muraza gutwara uburambo butagira imitwe. Ntabwo ubizi sha, ntabwo ubizi. Ahubwo se ko mbona n'isimikiri. Ceceka, hari ikintu cyo ntekereje. Mwabura mwaka watambutse nagiye gushaka akazi ahantu hamwe, umva amabya y'imbere barafashe wallahi barakanda mpita mbona ubwira kabiri. Nese basi man, uri kuvuga ko tutagomba kujya gufata iriya jama. Ahubwo reka ntere papa mubwire kuko tugiye. Kandi iriho ahubwo muterere. Allo? None se kutambwira nkaba ndimo mu bintu by'imikino byawe, njyewe nangana nawe ku buryo ugomba kunyinisha. Wavuye ahangaha hafi no kunimbura, none ubu ndumva uranyiyambaza. Mbwira ikikubabaje mbikore vuba vuba, mbigukorere mbikurangize muhungu. Aya maze nabasaba ubu ngubu nawe sinzi ukuntu umeze. Ese mwese mu mutwe gwanyu baba barawupitse cyangwa ndakubwira umva cicika mwana njye mutuke wallahi njye hano ni papa uri kubwira. Njye mva mwana nanamutera mwana n'igipfunsi. Umva papa nkubwire, njye ntabwo nshaka rya magambo ameze uko nguko, wallahi njye ndumva ameze nabi. Ahubwo ikintu cyo nakubwira, turagiye tugende mu muntu namaze kumukupa kare. Wajiba nk'umugabo. Aya ya ubundi wajiba nk'umugabo. Ko mbona mfasha nk'umugore. Tugende. Ariko rero mwana witegure neza. Hari ugomba gukina nabi bakagukura umutwe bakawukura. Ariko kamanze gubaza. Amabaga waje yikoreye utwayemo ibiki? Manyana hari nuko bagomba no kudufatirayo. Bakavuga ati ngo okay tubagwa akazi ko koza amasahani, sinago wayoza amasahani. Guse umva ngani niba wowe wahimwe ujya muyoza bimbwira hakiri kare meze. Umva reka nkubwire, njye ntabwo ndi mu by'imiza. Ahubwo niba naguhereza 200 ndaguhereza wowe 20 twagiye. Noneho none nimba ari ibyo ngibyo rero tubireke. Ibyo ntabwo byavamo rero. Twagiye. Okay, tugeze ahantu tuhinze umweya hivi irimo akantu kenda gutukura tumari bro. Asa kuri twarenze. Yes my bro. Bro. Ubujya namwe bujya mukajomba. Bro, ariko umva se. We ninde bro wawanga? Usureba ngiye kwanza. Amagambo make. Mwitonde maze musubire inyuma. Ubundi oya banza usake ibyo bimara we. Yes my bro. Mutangira kudutinda. Ariko se mwana utayitwara. Jira hasi wewe. Kudukanda kandi urabona se ndi umuneke. Ariko man, Tine yihikira aha ngaha. Ubundi nge navutse gutya man, navutse nshatse nshaka kuba ikirema. Ikirema? Warema ese mu hano munsi y'ikibuno. None se nimba uri ikirema ubwo akazi uzagashobora. Umva mani boss, umva wowe nta nubwo uri boss. Wowe ntabwo uri boss. Ibyo muje kurwana. Mubanze muhagarare aho ngaho mubone kuganira. Muje kurwana. Oya mwana. Hano twaje gushaka akazi mwa. Iryo ryihorere, ubundi njye ndabizi, uyu abantu turabemeza. Ubundi hano sinaguze ko ari mu mujyi, ubundi tuzi ko turi abanyacyaro. Kwanza wowe nakubyo, wowe nta nubwo ufite ubwenge, umutwe rwahuze nk'ibivuzo. Muragira iki mwebwe? Ah. Mbanze mbabaze se? Yego. Icya mbere na mbere, nenda kumanza kumenya akazi mushaka kari. Aha, urabona se? Uretse ikindi cya kabiri, umwe kuri umwe aragenda anyisobanuriraho icyo yamanje gukora, amazina yiwe nyukuri, ndetse mba nshaka n'ibintu biri aho ngo byo kuguma mubeshyabeshya, kandi ukambwira ko ufite imbaraga zumva zishoboye, nimba akazi ubona koko ko wagashoboye. Kandi Wowe umva, uceceka, ntabwo ariwo babajije. nimba wumva ko akazi utari bwagashobore, uri bwavuge kare hakiri kare, ngiye sayiningi. Ibyo bintu byose ndabishobora. Uyu urabona, uyu nguyu ntabwo abishoboye. Ubundi ntabwo sinabona, ntabwo nabona. Ubundi njye mba niteguye n'ibaga ese mu maso yafite. Reka kudabugiza mwana. Ibyo ryihorere, ubundi rwose ushoboye iki wowe wenyine? Yumviye. Ariko si man, ibyo twaje mu gutunga. Rata bose akazi kose ko ufite nagakora, kaba koza amasahani, gukoropa wese, ndetse n'umugore wawe nanamwozamo. Njye ntabwo ibyo bigira. Umugore wande? Ah, nari nibagiwe, nari navuze ati ngo ndetse n'umugore najya amuhereza amazi yo koga. Amazi yo koga. Nari nibagiwe, ni uko mbabara. Amazina bakwita nde? Abantu benshi bakunda kunkurikira cyane, ariko ntabwo arenze, banyita Hodari Gapfizi kako gasekura misenyi gasomera imbere ye. Banza ukoremo pose mw'ayo mazina, wongere usubiremo, bakwita nde? Ubwo si utangiye kunsubirishamo ni ukubera iki? Radiyo ntabwo isubiramo kabiri bwana, njye akazi ngiye nikora ubundi birangiye. Urivumbuye muri make, bari ko tubitwara. Byakabaye se urankora iki n'ubundi ko njye What you nigira? want to mean is that you don't want to work, eh? Ah, njye ntabwo nisura. If you feel like you don't want to work, it's easy, get your way and go back. Ngirenge man. Ngera kizemo gake. We. Se kutangira kunsunika? Amakosa. Ngira rero nagomba kuvuga rero. Kare ngavuga twumve. Ukuntu Homvo. bari banyishesha, reka nze nkwereke. Umva boss. Everest Rengi, umva manzi uvuge kwanza, ibindi byose nabyo. Umva rero. Wowe warangije kuyivuga, reka manze nanjye nivuge. Si byose? Okay, sawa, nta kibazo, tuvuge muri make buri none amasaha ari kugenda, umwana amasaha ari koza amasaha. Aha none mugenzi wawe yarangije kwisobanura? Cyane. Ubu hari hasigaye wowe, kuko nawe wambwira. Ndetse n'ikindi kintu cy'ingenzi nshaka kumenya, burya nta mwana ujya ukora ategereje imyaka 18. Nenda kumenya n'imyaka yawe, amazina yawe, aho uturuka, ese uri Ku myaka ndarenze, ku myaka 19 n'igice. Yewe ndabikubwira. Njyewe mfite imyaka myinshi cyane. Mfite imyaka 18 wongereho amezi 2 n'igice. Ubwo rero amazina yanjye niba ushaka kuyamenya njyewe. Shamani bro, ayo mazina yihorera. Ubwo se akubajije si n'iby'amezi wowe mu byo akubajije? Reka Ubundi mubwire. Bakubuza guhitwa ukabika. Rata boss, njyewe izina ryanjye bayita, sinakubwira iriya, mfite ibizina byinshi. Mfite Bibi Cyanyo, mfite Kamoyi, mfite Wati. Nako nitwa James gusa. Umva kamubwire man, bakubajije izina rimwe n'ikintu kimwe, utangiye kuzana nako. Mwashobora akazi ko koza ibyombo, mugashobora gukoropa wese, ndetse no gukubura. Ibyo byose. None nendaga ku kwezi tuvugane nyine amafaranga yunza ndabahereza nyine ku kwezi. Uzaduhangaye boss? Aho uzaduha ngahe? Tubwire akazi ko turi tayari. Muri tayari? Yego. Murenda nyine murenda kumenya amafaranga nyine muzamura. Yego. Nayo. Nibwo bwa mbere mugiye gusa nkaho musabye akazi, cyangwa se mugiye nko gukora? Oya, tugafite nk'uburambe. Mugafitemo uburame. Babaherezaga angahe nyine nko ku kwezi? Aho nakoreraga, njyewe nakoreraga ibiryo. Wakoreraga ibiryo? Kandi wowe wakoreraga ibiryo? Ah, urabumva nyine, nuko nguko nanjye. None se ahubwo si ubureka mwari munyibagije? Yego. Banza ugende ujye kunzanira utuzi two kunywa hariya haruguru ku kabutike tureba. Ubasha mwana wese Ujya unywa amazi? Kubera iki se? Ariko ntugire ngo nywa yayandi mujya munywa. Iyo ngasi umwana tubwire, twebwe tugende mwana, uriya mwana yewe. Twumvikane amafaranga njye nshaka kubaha: muzamukoropa wese, mwoze ibyombo, ndetse niba ngombwa mukubure no muri compound. Icyo Amafaranga icyo ku kwezi, icyo uko muri babiri nzambaye bayi. Ayo mafaranga. Ubwo kweri byose Amafaranga. kamaze musobanurire, ariko kuki mukinira mu iseni? Kubera mwabyimbye n'iseni, niyo mpamvu uri gushaka. Ubundi mwigira abakire gute? Kuki mwikora abakire? Bazicukura heza? Ntabwo bazicukura. Ibihumbi Ibihumbi gusa ku 2000 kwezi, nawe ari we. Umukire muzima. Umukire nkawe. None murenda none no kunkubita? Aha byumva none. Sugira ngo gukubita, ahubwo se boss wari warabona bagupfumuriye inzu utabizi? Sobanurire. Sha wowe pe ibi bintu. Yo wowe wegera uyu mwana we ubundi no dirusi njye nayikushijemo. Njye nayigushijemo kakubwira se. Umva kakubwira ubundi iduru ni yayo. Iduru ni yayo. Uzi ko ba bantu burya ari abajura. Ye baba we. Cya burya byose ba bantu nta nubwo bari abantu bari baje gusaba akazi pe. Kandi nari nababonye cyane cyane rumwe rwari rwambaye agasengeri kamwe ka ba bandi banywa ibintu. Nabyitegereje neza mbona ko kuko ntari amagambo nta nubwo ari n'ay'abantu bavuga ati ngo ni abantu bari baje gusaba nk'akazi. Sha ubu ngiye guhita nzana abayobozi cyangwa se telefone inzego zo hejuru zibishinzwe bahita babatambikana kabishwa n'intamba zabo, noneho nsa nkaho nazifashemo neza. Ubu ikintu kigiye gukurikiraho kandi byose nibyanga ndahita njya mu bapfumu mbarogesha.